Ngo bimeze bitavuga ati Ngabo yambwiye ngo ni ahantu ngo yitwa kuri kwa Muti. Ah, barahazi, barahazi. None cyangwa ari ku giti, ah, aho ngaho niho. Barahazi. Nari mpazi kuri Rugaju, niwe akunda kuvuga ngo bagiye gusesengura ku Ni giti. ugusesengura, bakunda kubasesengura abataramu bake na bake. So Rugaju, twihute cyane, minota nk'itanu. Hari ingingo Francis aratekereza iki ku ikipe bazakina kuri finale? Umutoza hari ingingo twaganiriye, ndamubaza nti hagati ya Gor na Hilal ni ekipe yumvaga ushaka? Aravuga ati nkuko nanabikubwiye, byari kuba byiza iyo mbona Hilal kurusha Gor Mahia. Oya. Yego. Ko bitandukanye n'ibyo abareba batekerezaga. Abareba se ni abatoza. Abareba ko bareba amazina, bazi umupira nyine mu buryo bwo kumenya ikipe ikomeye n'idakomeye. Ni abafana nyine. Niyo mpamvu ari umutoza waba azi gukomera kw'ikipe. Hari nyuma arakubwira ati ibanga rya mbere nabwira abareyo rishimisha ni uko twabashije kubona abakinnyi bafite compréhension yihuta. Kumva cyane. Bumva vuba. Bumva vuba. Ati buriya ikintu cyari kungora, ari naryo banga ndi gukoresha muri iyi CECAFA, ni uko twiga ikintu umunsi umwe, ibiri, bakaba bacyumvise neza cyane kandi uko ngishaka. Ni abajene. Aravuga ati- Yibwira abasaza nibo Cyane. banabipinga. Cyane. Ubabwira Aravuga ati- ibintu, basohoka hanze mu modoka bagatangira kuvuga ati ah, Uko kwensisita rero ku bintu tuzakoresha muri match, kuko buri match imwe iminota 90, nicyo nkora gusa. Navuga ngo ndabwira guys tuzakina gutya, dufite umupira strategy nizi, tutafite strategy nizi, kwataka ni uku, dore ikipe, analyse video imeze gutya, yataka gutya, defanda gutya, ibintu biteye nka gutyo. Ati rero iyo tumaze kubikora bafite compréhension yihuta. Barabyumva cyane. Icyo ni icya Kandi vuba. Uzi icya kabiri ashimira abakinnyi be? Yego. Aravuga ati ikipe yanjye, Samiri yabisobanuye simbisubiramo, ifite qualité ya complémentarité. Iruzuzanya. Ubwuzuzanye. Yego. Aho umwe afite intege nke, undi aba afite imbaraga nyinshi. Aho umwe afite imbaraga nyinshi, undi nawe aba afite byibura icyo yakora cyakunganira. Ariho yagiye ambwira ngo ntabwo ikipe yacu ifite ikibazo cyo guhuza kw'abakinnyi, buriya nacyo kijya kiba issue kugira abakinnyi bafite same profile. Ibi icyo kintu tugisobanura. Cyane, twabisobanura kuri APR, dukomeze. So aravuga ati rero ubambwirire ngo bazaze buzuze stade. Ndambwira nti urimo urambwira ibyawe, mbwira ibya Gor nabyo mbivuga. Arambwira ati singuha byose, ndaguha ibintu bitatu Gor Mahia ikomereho. Icya mbere, Gor Mahia ikunda gukinira mu bibuga binini. Kandi yakibonye icyo kibuga. Stade Amahoro yayibonye. Ndamubwira kubera iki? Aravuga ati ikintu kiyiryohera, ikunda gukora pasi kubera ko yizera ko ifite impande zikomeye. Yavuze ati nicyo kintu yicishije APR, ati ifite impande ziteye ubwoba. Iyo umuntu yazi ko akunda Zaba Sirengo. gukoresha impande Musa cyane, Sirengo. akenera ikibuga kinini, kuko aba akeneye nyine ahantu hagutse ho gutuma akorera amapase maremare yo gufungura ikibuga. Urabibona iyo aka espace ari gato, umuntu ashobora gukoresha impande, urazifunga. Ariko iyo kibaye ikibuga kinini, akabasha kubona umwanya uhagije ku buryo umukinnyi aheza n'undi agaheza, bakagira ikibuga kinini cyane, babasha gukora pasi zabo neza. Namwe none kubizi tuzabigenza gutya. Narambwira ati wabonye ko bagize Kagege, ndafise plan, nzazibira, nzi ko nzazibira impande za Gor. Za Gor. Icya mbere. Icya kabiri, yambwiye ati ikipe ya Gor Mahia ni bato nkatwe, ni bato nkatwe. Ni ikipe iri jeune. Ifite umwuka pe. Na Rayon zijya gusa pe. Yambwiye ati ifite umwuka, ni bato, barumva. Ikipe ikina kuriya ni ikipe iteye ubwoba, ni bato, bafite umwuka, kuba batena bagapeza nyine iyo minota, volume du jeu yabo, umunota wa mbere kujya kwa 90 bari hejuru. Oya, ahubwo Bafite na rouge. Ni naryo banga abantu batazi. Babonye rouge kabiri bagatsinda match. Cyane. Ni naryo banga abantu batazi. Icyo kibazo tunagikemure binajyane kuga kanyuma cya kintu twavuga kuri APR, abantu bakibaza ngo impamvu yari etanu, ngo tukabishyira ku musaza wa fitness. APR yazanye umutoza mushya w'umunyamaroke uzajya utoza fitness. Yamuzanye. Ntabwo none hari inkuru nakwiye ku bantu babandi ngo hari umuntu wo muri ekipe ngo ufotora, ngo ukora iki. Oya, fata muri four stars, fata muri two stars, fata muri three stars, hera kuri major general uzamuka, ubwo ushakishirize mu bajenerali batatu bakomeye muri Umu fitness APR. uturutse muri Maroc Niyo araje. source. Icyo sinakivuga mbeshya, ni confirmation guturuka mu bajenerali muri APR. Umwe muri bo yambwiye ati ubitangaza. Reka uwo ari we. Abanyamaroke. Yambwiye nanamaje namwani umutoza wungirije we muramuzana, arambwira ati oya, buretse narafunze Fitness. urubuga rwa Samanzi, ibyo bubiretse. Rwasamanzi murekere muri Marine, tereka uwa mbere abanza aze, webwira Abanyarwanda ko Fitness umutoza wa coach. fitness muto w'Umunyamaroke ari buze. Ndamwana makuru mfite, apande ko bambwira yuko aturutse mu gihugu cy'Ubufaransa. Arambwira ati: "Wowe njye sintanga amakuru, wibuke ko njye we ntibaza amakuru menshi." Njye ntabwo ndi immigration. Urumva rero? Wewe ibyo nakubwiye, fata ibyo. We civilian. Menya ko umutoza Sinzi impamvu bivuze. Ndamusuhuje cyane afande wanjye, Imana imumpere umugisha. Iyo information abafana ba APR banezeze mu gihe twavuze rero cyane, namwe mugiye gukora imyitozo ikaka ya fitness. Urega ko ibakesha umutima. Ibakesha umutima. Mube ku icyifuzo byibura cya fitness coach mwasabye byibura cyubahirijwe, arahagera. Rero ijambo rya gatatu yambwiye kuri iyi kipe, yavuze ati: "Ikipe ikintu rero kindi ikomereyeho gol," kuko ubwo nyine we strategy ze ntiyazivuga izo azakoresha, ko ntiyazitubwira, yaba azivuze nyine. Cyane. Tuzazimenya nyuma. Ati: "Ikindi kintu Gor Mahia ikomereyeho cyanatumye itabura umukeba 5," yambwiye ati. Ese nawe yarabimenye ko yariye 5? Naho babikubwira abagomba abakongeramo. Nyine erega biba bigaragaza imbaraga, ni ikikwereka ukuntu iteye ubwoba. Yambwiye ati: "Ikintu ikomereyeho kindi na igira kandi yari ifite muri CECAFA, iragutegereza." Icyo ni ikintu kibi cyane buriya. Iriya ni ikintu gikomeye muri tactique, kuko urekera ballon. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu akubwiye ngo we kina ballon, kuko nicyo yakoresheje kuri APR mu minota 30 ya mbere. Ntabwo yaje ngo usange APR mu kibuga cyayo, yaraje yikorera bloc hagati. Nabonaga hari n'abantu batazi umupira bavuga ngo Rayon Sport ngo Jamus yakinnye, ngo Rayon iratsinda. Ariko mu mupira mu buryo butatu batakamo: haba attaque placée, biriya byo kubaka bya Man City, haba attaque rapide, haba na contre attaque. Hari ingingo aguha bumwe: attaque placée, hera inyuma unyataka agasigarana bubiri, attaque rapide cyangwa contre attaque. Rero kugutegereza kwa gol burya harimo ibanga nk'iryo regira, kuko ari bato baravuga ngo ndagushuka murekere umupira, wowe uryoherwe, uze wese uze mu kibuga cyanjye. Uve muri position Agakipe zawe. katinye kagiye gukora, kagiye kudefanda, reka njyewe mve inyuma noneho nzi. Sibyo Jamus yakoze se? Ntitubibonye ku mashusho mu kanya? Nuza wese rero, uzi ikintu kiba iyo bawureka ipe, kuko bihuta, Barawunaga. bahita bagukubita ako kanya mu izamu. Arambwira ati: "Rero irindi banga ribi nayo ikomereyeho, nayo niba ushaka gukina umupira nka Irategereza. uri kumva ukuntu neza ni copy paste ya Rayon." Ni ikipe ifite abakinnyi bato biruka, ni ikipe ifite impanga.